kontra appel match retour muzayakira ese iyi resulta mubonye yira avantage match retour aya nabwo navuga ko ari avantage kuri twebwe kuko muri approach ya match no most twashobora mutubone yobora ni igitego kimwe cyo hanze kugira ngo sadufashe kuri match retour ubu ngubu navuga ko ari 50-50 muri match retour biradusaba kugira ngo dukore cyane kandi muri secteur tutabaye neza cyane kuri match no most ni muri utilisation du ballon umupira nabwo twawukoresheje cyane neza kuko twagerageje kugira ngo dukure APR muri situation ya confort twakoze high pressing nkuko tuba dufite pratiquement abakinnyi batatu imbere mu gihe APR atangiza umupira kugira ngo tubakure muri ya confort ko bamenyere kugira ngo batangire inyuma kugira ngo batune hanyuma muri za second ball tubone ukuntu twabona ama space dukoresha ama space niyo mpamvu twatangije bar commande na isere kuko n'abakinnyi kino mu espace bien cyane ariko ikibazo nuko imipira twari ikipiraga wabona ko ntabwo twari twihutaga cyane kugira ngo tugize imbere Umutoza wa Pierre ati Gasogi ifite muvoma nyinshi mu kibuga kuba wakina umupira wawe ukawutindana irakugora cyane harabura iki niba uyu munsi muri gutindana umupira donc possession muyifite mugiye kuri kugira no mutangire mwinjize something mwiza ya ibyo ngibyo nibyo nicyo kibazo dufite murebye no muri shampiyona bari muri piscar gusa turi beza muri consigne tactique surtout defensivement ariko offensivement iyo na none twaye tuzo offensive akenshi turareka n'ama espace inyuma iyo mpamvu ubona gutsinda ibitego byinshi aho ngaho ni ikibazo kuri twebwe na staff technique turebe ukuntu dushobora kubalansinga ibyo bintu uko ari bibiri muri utilisation du ballon no kugarira kugira ngo tube beza nanone twavuga ko twamisinze muri secteur offensif yacu abakinnyi babiri badufasha cyane kugira ngo wenda tugize imipira imbere ariko ndakeka ko kuri match de tour zaba tubafite bafite imvune dufite icyizere ko byose binacashoboka icyizere cyari ko ibyo bitego muri kubura cyangwa se mumaze iminsi mibura bizaboneka kuri match de tour kuna adversaire nawo azaba nawo ashaka gutsinda ibyo ngibyo kuko nabyo biri gufashe kuko nabo barapressinga kugira ngo bashake ibitego niyo ushake ibitego aho ngaho bari muri desequilibre natwe tuzaprofita muri iyo desequilibre tubona ukuntu natwe dushobora kwataka Umutoza wa Perati abataka be arabanenga ko batari bafite volonte cyangwa se batari motive kugira ngo batsinde hanyuma nibagaruka noneho bari bahinduye bakaba motive ntibizaba ari challenge ikomeye kuri Gasogi yaje ko umukinnyi w'umupira w'amaguru iyo atari motive umuhinduye akazi ukamushaka kandi kazi ugiye gukina match utari motive aho ni ikibazo kuri aba bakinnyi nakeka ko umukinnyi yinjira muri match kugira ngo atangire maximum afite kuri twebwe nta kibazo na kibazo gihari tuzareba ubu tugiye kwifokasinga kuri shampiyona and then we'll see next week zareba icyo turi gukora kugira ngo wenda tureba kandi dushobora gushyiraho tutashyize kuri iyi match kugira ngo tubashe kubona isamutare koce umukino mu mwaka ubanza wa shampiyona ekipe ya peyi yabashije kubatsinda umukino ubanza wa shampiyona n'ubundi mwaranganyije amuranganyije Gasogi na ape kuki umukino usigaye uremereye basi kuri APR gusa na maikipe yose iyo bashe kuba mwiza Rayon Sports yadutsinze muri fazale dutsinda muri fazale n'izindi dutsinda muri ale na sotlato tukadutsinda muri leto birasaba kugira ngo buri icyo gihe uba ufite abakinnyi bumva ibyo mushaka kugira ngo mukine and then ukamenya le point fort na le point faible za Byose aho ngo biroroshe kugira ngo ubashe kubikoraho ego cyo twabonye map gove muzana dusanzwe umenyereye akina inyuma na bibyo dore ko tumubonye akina asatira cyo ku ruhande igitekerezo cyari cyo kwirana n'utekerezo ni uko mwabonye ko muri deuxième mi-temps avec l'entrée ya JP na Fils ku ruhande bari bafite imandi zihuta cyane ibyo sawa kugira ngo defensivement tube beza kuko ari asigaye iminota mike niyo mpamvu n'introduje Marc kugira ngo adufashe cyane cyane hari muri conseil defensif par rapport au niveau offensif kuri match ufite muri weekend se ataza wa Christian Panga arabayagarutse ko yagize ikibazo kuri match iheruka ya birashoboka ni tubwire ko byose kuri iyo match yabagorira ufite muri weekend mwese muri abakipe amaze mesa atabonetse match ikomeye cyane kuri twebwe
gorilla of course kuko deja na mu equipe dukorera mu hamwe n'itozo twa tutangira samwe twarangiza satatu nabo bakaza urumva ko arakanuka ka rivalité hagati y'urumva ko abari match ikomeye gorilla ni equipe nziza cyane mu gukina twaranganyije muri faza de match yo gusara kugira ngo tubitekerezeho cyane tumenye icyo tugomba gukora tactiquement kugira ngo tubashe kubona amanota nyinshi gutera barakinnye gukurikirana kandi nyinshi n'abahanzi mu mikino ibiri cyangwa itatu ishize nta muntu muri kubonamo umukino umunaniro urahari ariko nanone urareba na efekitifu ufite ufite efekitifu iri gishinga apele cyangwa se polisi n'izindi ariko ushobora kwiyaha iyo ligisi yo kugura abakinnyi bamwe na bamwe ariko kuri twebwe turi limite ku maposite runaka aho ngaho birasaba kugira ngo umuhe rekuperasiyo kuko ari igihe tumurura mu myitozo tukamubwira wowe ruhuka ntabwo uri buze muri antrenema kugira ngo ejo agire izo mbaraga ziri bumufashe kugira ngo akine match ziri imbere byose turabireba kandi ni umukinnyi w'ingenzi cyane kuri ekipe yacu pratiquement ntabwo akina umwanya umwe gusa igihe tumushyira ku ruhande igihe tumushyira nka numero 10 igihe tumushyira nka milieu defensif